Komera topista. Nagira ngo nkubwire ko atari Aristide Shakuru na Fulgence interahamwe eshatu bafite ikibazo cy'umutekano mukeya gusa kuko Makanzu afite muri ino minsi gahunda mbi y'inkotanyi yo kugenda aranga aho buri muntu wese atuye. Ibyo rero bikaba anabishayaringa ku magurupe ya WhatsApp anerekana yuko ngo isaha n'isaha Leta y'i Kigali ngo iramutse idushatse kutugeraho bitayitwara n'umunota. Ati kandoye wowe twaragushatse se twarakubuze. Iyo vuga ngo twaragushatse twarakubuze ntibigaragara ko Makanzu ari ya nkotanyi itateze kuzahinduka igikomeje gahunda yo guhungeta abantu. Ati we Muhima hariya utuye se akanahavuga n'amazina. Ati ubu kukugeraho byantwara n'iminota. Ati namwe ne namwe eshatu nimudaceceka ngo mureke urugambo rwanyu isaha n'isaha namwe aho ngaho muri nimutekereze yuko ngiye mu gitondo yanamamagaye anambwira ati ugomba kumenya yuko Leta ya Uganda iyobowe n'Abahima. Ati kandi umenye ko isaha n'isaha nuramuka utagabanyije ayo magambo yawe ikizagukubita utazamenya icyo ari cyo. Ntabwo ntekereza ko Makanzu ari wenyine ahubwo dufite impungenge zacu nk'impunzi zo muri Uganda kubera amagambo wava mu kanwa ka Makanzu muri ino minsi. Twagerageje kureba ko wenda Makanzu yagenza make akamenya ko ari impunzi nk'abandi bose akareka ibikorwa byiwe by'iterabwoba byo gushaka gucecekesha impunzi ziri muri Uganda muri rusange, ariko usanga usibye Muhima, Kandoyi, Aristide na bagenzi be mbese usanga muri make Makanzu mu mpunzi zo muri Uganda ni ikibazo. Ni ikibazo kuko mu bibazo twumva ko avuga ko ashyigikiye kandi akorera kampeyini Padiri Thomas Nahimana, nyuma ukaba wibaza uti se arusha ziriya nterahamwe eshatu zamuririmbiye indirimbo, arusha ibikorwa byiyamamaza twebwe impunzi zo muri Uganda twakoreye Padiri Nahimana. Ariko isaha uno munsi ni we uhindutse umutoni kwa Nahimana, nyine niko bimeze. Reka tubihe igihe, ntabwo twamuca intege. Padiri Nahimana rwose karibu ukomezanye na Makanzu wawe. Ariko icyo nakubwira ni kimwe, nuko impunzi zo muri Uganda zihigwa na Makanzu kandi abyivugira ku isaha n'isaha kuba bagera kuri umwe bakaturunda hamwe bakadufata bakatujugunya i Kigali kuri Makanzu abona ko byakorwa nk'umunota umwe. Ibyo rero ntekereza ko n'ifatwa ry'impunzi muri Uganda abashyigikiye Makanzu abamwiyegereza abamushyira muri guverinoma bumva ibitekerezo bye bajye banasubira inyuma babanze barebe ibyo apostinga buri munsi ku buzima bw'impunzi biri muri Uganda yerekana aho zituye n'aho ziba yuko ahazi kandi ko kubageraho isaha n'usaha bitamutwara umunota. Ibyo bikorwa rero byo gutoteza impunzi bikorwa na Makanzu, ntekereza ko Padiri Nahimana nawe yagombye kugira ikintu abivugaho. Guceceka wumva ko impunzi zihigwa kandi zishyizwe ubuzima bwabo mu kangaratete, warangiza ukiyegereza umuntu uzihiga ndetse ukavuga ngo muzanakorana muri guverinoma y'impunzi ikorera mu buhungiro, ntekereza ko ari ibintu bigomba gushyirwa en evidence. Hari ibisobanuro byinshi Padiri Nahimana agomba
kuko bigaragaye neza ko ashyigikiye Makanzu, kandi Makanzu yarangije kugaragaza ko ubuzima bw'impunzi zimwe na zimwe zitavuga rumwe na Leta y'i Kigali buri mu kaga bitewe na Makanzu ugenda uranga ahantu ziherereye. Numva ko ibyazaba ku mpunzi zo muri Uganda ibyo ari byo byose ari ukuboko kwa Padiri Nahimana, ntabwo Nahimana agomba kubisobanura. Biragaragara neza ko impunzi zimwe nyinshi cyane iziri mu mujyi wa Kampala twatangiye kugira ubwoba, kuko yatangiye kuranga mu by'ukuri aho dutuye, aranahavuga kuri social media, araganira buri wese avuga ati kugera kuri Muhima nako kanya, kugera kuri uriya kando inako kanya, kugera kuri zino nterahamwe eshatu njyewe kuri njyewe ntago bintwara umunota. Mutekereza se ko Leta ya y'Inkotanyi ya Kagame kubahiga no kubageraho yabinaniwe? Aho muri se saha ngange simazi. Amagambo nk'ayo ngayo rero iyavuzwe kuri guverinoma ya Padiri Nahimana akabifata minenemba, nibigaragaza yuko hari ikintu kidasobanutse neza. Ibintu mu by'ukuri kumva ko Padiri Nahimana ngo agiye guhereza Makanzu platform avuma abantu, adutuka, twita ibigoryi, twita amazina, atugereranya n'inyamaswa, adutesha agaciro, yumva nta kintu dukwiriye kuvuga nk'aho kuvuga uburenganzira bwacu, ibibazo byatubayemo tubiherwa n'amategeko, kandi ni uburenganzira bwacu ko tuvuga amateka y'ibyatubayeho. Rero ntekereza ko Padiri Nahimana afite ibibazo byinshi cyane byo kubanza gusubiza. Ni gute agumize kwiyegereza umuntu w'umugome, umuntu w'umugambanyi, umuntu wivugira neza ko isaha n'isaha zimwe mu mpunzi izitavuga rumwe na Kigali yiteguye kuba yaranga ahantu ziri, ibishoboka akazabikora byose, cyane ko yavuze ati njyewe nkorana n'inzego za security z'ahangaha kubata muri yombi mwebwe na Kandoyi na n'izo nterahamwe za Aristide, ntabwo njyewe byantwara umunota. Ariko kumva ku rundi ruhande Padiri Nahimana ntacyo ashoboye gukora kugira ngo abashe kureba ukuntu yakaruma situation, kandi ubuzima bw'impunzi bumwe abona yuko mu gihe kiri imbere buzaba bugeze muri danje. Se Padiri Nahimana nanjye ndagira ngo mwibarize, uzatabara ari uko impunzi zo muri Uganda zarashwe, zasimujwe, zaburiwe irengero? Cyane yuko bamwe muri make dutangiye kugira ikibazo yaho ubuzima bwacu burimo kwerekeza mu gihe Makanzu yatangiye kuranga kuri bene wabo baba demayi, aho duherereye n'ingo zacu akerekana ahantu ziherereye n'aho ariho. Ubu abantu benshi cyane rimwe na rimwe imitima irara igonga ikubita tuvuga tuti Makanzu aradutanga, twabanye nawe, twaraganiriye, twakoranye ibiganiro, araza aho tuba, uko bukeye n'uko buramutse, ingo zacu arazizi. Dusigaye dufite ibibazo bikomeye cyane kubera Makanzu utanatinya no kubivuga kuri social media, akanabitangaza isi yose ibyumva yuko ubuzima bwacu buri muri danje, kandi isaha n'isaha yiteguye gukorana na Dema ati ngende Inkotanyi ibyemera kandi nabanye na Kigali. Ntabwo rero zino ngegera zimunyu isaha n'isaha kuzitanga ntabwo byantwara even n'iminite. Ariko ugasanga Padiri Nahimana ngo yamuhaye platform, ngo aramushyira kuri X, ngo afitanye nayo ibiganiro, abizi neza ko Makanzu arimo guhiga interahamwe eshatu Aristide, bamukore n'indirimbo bakabyina iyo za Paris mu minsi mikuru ahantu hose, nta konesi atakoze ngo yamamaze Padiri Nahimana. Uyu munsi uyu no munsi n'ino saha Makanzu arabahiga. Makanzu arahiga Kando yamukoreye iki? Makanzu arahiga Muhima yamukoreye iki? Makanzu arahiga ngo uwo isi interahamwe rwa rurimi rwabo ngo umwe FDLR w'interahamwe w'umujenosideri bita Mashira wo muri South Africa. Ibyo bintu byose Padiri arabibona akabyihanganira, isaha y'uno munsi amuhaye platform yo kuvugiraho. Nyamara kandi ibyo bikorwa byo kuguma akoresha iterabwoba ku mpunzi muri Uganda, Padiri Nahimana arabizi, arabyumva, muri amagurupe nawe arahari, ariko arabishyigikiye. Ibintu ntekereza yuko niba ariyo mikorere ya Padiri Nahimana bizatuma, ni ngombwa yuko abantu ubaha ikaze bakavuga, ukabaha platform bakagukorera kampeyini. Nibyo koko, ariko ari nanone ntiwirengagize yuko uyu muntu urimo kwakira arimo ashyira ubuzima bwa bagenzi be mu bibazo.
ubungo bisabira umunsi ntabwo uzi muri Uganda ibibazo bihari ukuntu bimeze, ntabwo uzi ibibazo makanzu arimo ateza mu muryango w'impunzi muri Uganda, ntabwo uzi ibibazo ubungo ukominotse y'abanyarwanda makanzu impunzi zo muri Uganda yarangije kuzisama ibice. Ubuyobozi bwa komite y'abanyarwanda makanzu yarangije kubicamo ibice nka bitandatu. Umuntu wese bavuganye makanzu ni division. Ubu ngubu ko nkubwira ngaha muri Uganda, impunzi zo muri Uganda no mu nkambi zatangiye kugira ibibazo. Makanzu afite igurupe nyinshi cyane bakorana kugira ngo impunzi zo muri Uganda amekinge shuwa ko nta n'imwe isigaye ivugana na mugenzi we. Makanzu yatangiza amacakubiri, atangira ashaka kugira ngo impunzi tuba muri Uganda cyane cyane bano aba YouTube bloggers batagira ikintu bumvikanaho. Turangije intambara tubona arimo arwana hagati yacu, turazimenya tuzimenye, turamwiyama tuti turakwiyamye ari macakubiri, ibintu byanyu by'ubutiriganya, ibintu byanyu byo kuzana ikinyoma kigamije kugira ngo baturyanise turakiyamye. Iyo ni propaganda y'i Kigali. Makanzu mukira ku ruhande tuti turakwiyamye, no kumugaragaro turakwiyama. Icyakurikiyeho ni kimwe, twebwe n'abaristide na Theo turangije kumenya tuti uyu muntu uje kutuzanamo amacakubiri ni Makanzu, nasigara ukwe ni groupe ye, ntabwo tugikeneye ibitekerezo by'amacakubiri bijye ku ruhande. Yadusanze turi umwe, dukorera hamwe, dushyira hamwe, intero yacu n'inyikirizo ari imwe. Ntabwo dukeneye amacakubiri ayo ariyo yose. Niba yumva ko ari abakunda amacakubiri bagende bakorane na Makanzu, ariko twebwe tuzaguma kuba umuntu umwe nk'interahamwe. Iyo abo bizababaza inkotanyi z'i Kigali batwita ko turi urubyaro rw'abagenosideri, nibyo ngibyo. We Makanzu utari umugenosideri, ukaba utari umwe FDLR, ukaba utavuka ku miryango y'interahamwe. Niba ibyo ngibyo utabyemera, jya ku ruhande. Icyangombwa ni uko nta muntu ubangamiye uburenganzira no kwicira ukizana kwawe, ariko nawe nta muntu ugomba gukangisha yuko i Kigali bafite uburenganzira bwo kuza kwica abantu hano, kuza kubashimuta no kuba twakwisanga mu mazi abira. Ibyo ni iterabwoba. Twaravuze ngo kubaho k'umushwi w'inkoko ntago ari ubushake bw'agaca. Turekera amahoro yacu. Padri Nahimana, tukwifurije imikoranire myiza. Wagerageje gukorana na Franka Mugisha, ibyavuye murabibona. N'ubu ngubu tugushyize ku meza, tunagukarabiye imbere. Genda uyu mwicanyi ruharwa Colonel Makanzu ushaka guhiga impunzi zo muri Uganda, akaba arangije kuzicamo ibice, araba muri Kampala ari n'abo mu nkambi ntabwo bumvikana, kubera ino grupe ya Makanzu ni grupe nini cyane yo gucamo impunzi ibice. Niba wemeye gukorana na Makanzu, natwe twagusabaga yuko impunzi zo muri Uganda nta muntu wagutumye kuvuga zivugira nka Padri Nahimana. Genda ukorane na Makanzu, natwe nk'impunzi zo muri Uganda tuzirwanaho nk'abana b'impfubyi. Urakoze. Mwaramutse, mwaramutse neza. Muraho, murakoma. Nizera ko mugize icyumweru cyiza, kandi mwami Imana kibarinze aho muherereye hose mu mpande enye z'isi. Ndabashoje mwese rero muri Afurika iwacu hamwe no muri Burayi. Ariko noneho narayanubishije itaka n'itakamba rya Kamisi, nibajije byinshi ku mutima n'ikiri kubitera. Iyo Kamisa ahangaha byo yavuga byose twarabimuhariye tubitira ngo ibyo nibye ntabwo yaduteranya nawe. Ariko akantu katumye ngira ikibazo mu mutima wanjye, nibaza Kamisa nta bugambanyi yifitiye. Reka ariko tumaranye imyaka nawe myinshi, kandi twese ntabwo tuvuga byiza kumurusha. Nawe ashobora kuvuga ibitagenda neza, tukavuga ibitagenda neza. Dushobora kuba tufite ibindi bivuze ntabwo tubyemera. Yesi nawe ntashobora kubiduhata ngo tubyemere. Natwe yavuga tukavuga nawe ibyo nawe wabuze nawe ntabwo tubyemera, tukavuga tuti yego. Ariko hari ikintu kimaze iminsi kandi nyamara namwirengagije kuvugaho. Njye mbona giteye impungenge. Hari umuntu amagambo Makanzu amaze ibisa aruhagurana kuri izi mbuga na Franka we. Ndavuga Makanzu and Franka Mugisha.
ariko naje kongera kubabara no kugira impungenge nyinshi cyane. Nabanje kugira ikibazo ejo bundi mbonye mu mayire ni radio ya na bagenzi be bari kubana babantera mu ishatu. Nibaza ikintu kibibateye ndavuga se ni ibiki batari amateranye y'abantu n'urugambo ibintu bivuye. Ariko nibuka yuko Mugisha Frank udashobora kumwakira bitewe n'uko yagize ikintu cy'ubujura bwinshi mu Banyarwanda acyagera mu mpunzi bari hanze n'abari imbere n'abari inyuma y'igihugu gata amasimbi yarabibye turabizi turavuga utamuzi niyongera kubiba ibyo n'akazi kanyu mugomba kumenya ko mubanye n'umujura mukamenya n'uko mumwitwara ibyo n'akazi kanyu birabareba. Frank yagejeje kwinjira mu makambi zinyegivara n'ahandi ariko keza kaho bakunda kumbaza nk'abasobanura uko Frank ameze ibyo barabizi barabicaranye kandi ubona n'ubu baranamuzi noneho baranamwibone n'amaso yabo kuko ntabwo agenda mu kirere cyangwa ntagenda mu ijoro gusa nyine nyine nk'ifuku uragenda akiba agenda akajya guhisha mu ishyamba iyo ngiyo ryabegana miganyo basinzi yarundamye iyo ngiyo ntawamenya kuko nta cumbi afite rigaragara. So ariko no igiteye impungenge cyane noneho nabonye guverinoma yacu mu byo kuri korera mu buhungiro iri kumwe n'ubuta mwiyo sori makanzu guverinoma yacu ibyanyu nabimenye nimugoroba mwubatse gorupe irimo makanzu icyo kintu cyambabaje mbabwize ukuri. Abantu bafite umutwe ukomeye utatinya utagira ibyo wishisha bwa mbere guverinoma igenda gusanyuka mu bice bibiri imwe ya Ntagara na padiri bajya gushwana nabwiye nari ko muri guverinoma yanyu mufite ikibazo mbere kuko turamura Federi Gakire mbabwirira umwe mubwira ukwe undi mubwira ukwe nabwira nyamona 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 uko baba ngo twarasaze turanywa inzoga turi n'abashinze nabwiye tugira ngiye kuvuga ibintu noneho bikomeye ubu ntangiye kwitamagura gutya ndabizi ndabizi bwari kiba bivuze kuri njye ndabimenya. So mbona ntibabyitayeho ndavuga isi oke mbona ubwo baramuzamuye Gakire Fideli bamushyize muri guverinoma abandi bwa kare igikuru sinyibamo ariko narababwiye ibizakurikira nyuma bazabyirengera Ntagara sinabikubwiye Padiri sinabikubwiye hakurikiyeho iki uyu mugabo twamushatse gakeya ubu wamenya ari he ibyo yaragiye akavuga yarorotokarimbwe yarayinyubwe yarigenda akavuga ibinyoma mu Rwanda ntibyakemerwa umuntu wabaga muri guverinoma yanyu nawe ashaka kubaregesha mwabihakana ibaza guverinoma kora mu buhungiro ngo murongeye mukoze indi mistake mufashe abakazi mushyize muri magurupe yanyu ibyo azaba akoramo akabitwara kigali nibwo yagenda akavuga ibinyoma muzabihakana kamukorana nawe ambaze guverinoma ibyago mu zizagira ziri muri Uganda muzabyirengera bizakorwa n'amakanzu cyangwa n'uwo ngo wundi navuga Frank Mugisha ibyago mu zizagira muzabyirengera ubabwira ntimwumve ubuzima bw'abantu buzata n'undetse ngira ngo bitwa Franka n'ubu yanavuze arimo kubyama mu kanya urabyama se ntabwo tubizi uri mu Rwanda cyangwa se wavuyeyo niko kujyana ntagara amasaha menshi Mugisha ndabikushinja kandi ibyo mirimo niko mbizi urimo urakambakamba muri buzima n'aburuka bakaba bajya gushaka kujya i Burundi ngano winjiye muri FNL na FDL ibyo byose biri gukabakaba ushaka ukuntu babinjiramo nabo
none biranze ariko umugenzi warinjiye wageze muri guverinoma ejo nayo nabishwanyagurutse icyo ndakibabwiye kuko simpamya ko muri guverinoma wamwinjizamo atari inshuti ye wamushyize muri guverinoma kuba atamushyira mu makanzu ni umuntu we mwajye muca akenge niyo mpamvu njye nshaka kwinjira mu bintu byanyu mba ku ruhande ariko ntabwo namara kubabwira icyo ndeba cyangwa iryo ngona bamugana bamakote n'uburyo bagona ejo niyo baramuka nubwo yagenda akabeshya u Rwanda ati dembana nabo muri guverinoma abaminisitiri babo turabana turaganira rekana agashaka ko bagerekaho urusyo nk'uko bagerekaho ejo mu nyezi guverinoma muzabihakana karamukana nayo muri guverinoma yanyu hariya harya ngo ni gurupe y'umuryango harya ni gurupe y'iki ngo yakakondo yanyu harewe no gufata abantu ukabaragiza ibirura murafata abana murafata impunzi mukaziragiza ikirura murangiza ngo muraba perezida ba perezida ba bo for what for where ba minisitiri deta depite for where n'amaso mugira kureba ngo mubwire abandi kuyacana nyamara mubivuga amariko yose ari Kigali uko mubikoze uko mubipanze ni nako birarabyeze Kigali ako kanya direct na te telefone a telefone se hari a telefone bagira abagabo nayo narayubiwe mwabuze impunzi byibuze nzima twe dufite impunzi twamwendeza kwagura 94 zimwe yari amakambi bize b'abanyabwenge bafanye ubwenge hariya buri munsi nibo bita interahamwe abajenosideri ntimushobora kubatongo mu buzo tukadukorana nawe uturebere izo mpunzi ujye uduhera amakuru bucece natwe baguhe amakuru yanyu y'impunzi natwe muyaduhe bucece ariko dore none muri gufata inkota ntimukazana muri guverinoma ye guverinoma irimo inkota nyine nzajyamo ndakubaho kuri kumanda gatora imbwa da shukuda kareta padi Ndahimana Thomas wacucamye ryari wabuze ubwenge ryari wandagirijwe n'iki kugeza bafata mu by'ukuri abana bakanyuzamo ibiruru gaceceka kandi muri guverinoma yabo yabonaga mugira yabo ngo bacwa amazi n'abanyamategeko ngo banyamategeko bataze kureba ko abana bari barinzwe n'ikirura impunzi ba umunsi tuzabura ahubwo ntabonye mbuje mushaka kwataka impunzi umunsi tuzabura abana babarinda indirimbo tora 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 Ndahimana Thomas nzo babahimbe sinabonye mwebye no mu Faransa umunsi bazagirirwa nabi murango mwinjije icyo gisama ngo ni makanzu kimwe bazabazize araterwa bisazi ni ukuri kw'imana umusinzi kazi wanyu ndayambaye mabesho suko se jya makanzu anyita ariko narabyakiriye ndetse mugirene mucyashyikiwe namwe avuye kuri ba boneri ahubwo bakandurira bazirutsara bazitakandura inyuma nikana batangira tubona mbona bahangana bakavuga atangiye kurangana none amarembo batamu bimukase bajya ahandi kubera amakanzu gusa ibyo kibazo cy'umucyo mudakivugaho ahangwa mujya kujya muri Afurika ujya kujya muri Afurika se uramenya hariyo banda ahubwo bazagutegerayo kare muzagende ariko nako muzagende da ndabishaka kuza kumva none se kagomba kujya kubakira abo ngabo hari abo bana bazura indege bate umuntu arimo kubatanga ari muri Uganda akabasereza ati ndaba n'abajura n'amabandi ari mu nzi barega nje nta mu nzi mu Uganda nje nta muri barega ntayo kandi harabaye hari akabazo kuri Muhima hakaba hari akabazo kuri Extide
nyima buriya ntuzashatse kubanga areba namara ndagira ndamubwa na reka reka ndamubare kabana no bitwe interamwe eshatu barabisobanura kuva ko base nabanye nabitwe interamwe ukaraba hutu nabo nabo bigize gutyo ariko nabana beje bundi batanajyana natwe mu bitwite bigaragara na none turebe gina mbishije cyane gusa ndabwana ntacyo bivuze cyambere abana n'abana bavuteje mundi nibyo ntabara bashaka kwangwa n'abatanabizi singara isi dabu cyane n'umunani kuko wamubaza ngo ibyo ntambara bizi abyazi temya aka kandi yafite abyazi temya aka shukuru shakuru mari shakuru kipira gikuru bagipira gikuru zimbizi rushate bari gupira nabo mbizi abyazi ubwo niba bashaka ko bagira ko jonsi dakora abatutsi cyane n'akandi bari abantu ubwo nabanje baba yambaye kuko nabo bavutse muri za 94 tanu yavutse cyane n'akabiri gutyo n'akabiri banya politiki bantu b'Imana none ko mbahenda hende mwaretse kutugabiza ibishwa mwenyu uyu makanzu and Frank Mugisha n'ibindi bigurupa byo biherekeje aho ngaho uko mukoze ikintu kandi nako bazi no gucengera bazi kwihamagazwa hanze aha ayo magurupu mamo n'abanyamerika hano bagahamagara mu bikari bakaba kuvana mu jambo utagiteguye kijya kunyagiza amahirwe yo kubamenya kare umuntu ashaka kuguha nk'ubu Frank Mugisha hari umugore yari ajengeje intanga muri New York yamukuye ku rubuga rwanda rwa kamisi yamukuye rwose umugore abwateguye kumwanyamiye makazo kanzengere ijana sore ntuze Frank Mugisha bagiye baratongana kuri telefone ahita namuboroka kandi nari akabikabo iyo baporitse baranda kuborokora uramubora ko wacu dufite urabona amasimu yacu amatelefone ni ahangaha ya otomatike wowe watwe tugira simu kadi imwe gusa iyo imupfuye ushyira mu yindi nta kibazo ariko iyo yahindanye n'imipfuye nyine bahita bahereza undi muntu bakanazihindura nguranye n'ubujije ngo turebe umutimu kadi yanjye iracyakora kudashaka kujya kuyifungisha n'ubundi bitarenze kwamenya kujya kuyifungisha so ariko iwacu muri afurika telefone igira amasimukadi atandatu arindwi ane atanu atatu rero niba umuporota kuri iyi simukadi imwe arakuborokorera ku yindi utabizi kandi akoresha telefone imwe gusa kuko muri afurika birakora ibyo nibyo byakoreshaga muri iyi minsi uyunguyu kinyamabere cyanyu bagita gutarya uyunguyu uyu mwami bazemo uramubura kuri telefone yindi kandi nawe akamenya kujya gukasezera muri telefone zanyu buriya iyo ugeze buriya ntuze uriya yigeze gukora amakosa muri telefone zanyu ntuze uyu mwana w'abazi nawe aryanyije hisitori za mupango ntumbaze uriya mwana w'umuhutu nawe utaniyize wiyibagiwe yigeze kujya muri telefone yanjye arayihakinga arangije ashaka amanimero y'abakobwa banjye bose akagirirwa bahamagara nkavuga se bakambaza mama rindi wabatanze amanimero zacu z'amatelefone abana bari kucumu bariga ndari barabahamagara ariko yabandikira ibintu njya kubimenya barabimbwira abantu bize barya bafite ubwenge barambwira ati mama rindi watanze amatelefone zacu rindi watanze nimero zacu uwo bahamagara se n'indi baramuye gasanga ni kasoko kuri aya makosa bene nk'ayo ngayo mu by'ukuri kujya muri telefone zawe nagahakinga akora amanimero z'abantu hati tuba turi kumbuga none akajya muri telefone akajya kujya kujagarara mu muganira murafata izi ntore n'intoragura bajya mugashyira muri guverinoma zanyu ntabwo buri mwanya bari tugushye icyenda y'imana icyo ntabwo bivuze ko ugomba gufata inyenzi ngo uzishyire muri guverinoma batara mukozi tuba wakoze iki hari nyamara gufite umwanya wo kutwumva uzarore kutwumva cyangwa uzatwumve cyangwa uzagende ubireke niba bahakanga telefone yanjye bivuze ngo baba bakeneye kumenya amagana aganira na padiri cyangwa se n'umuntu umwe muri guverinoma kandi rwose ntabwo tuzi ntabwo tuzi twize tekinoloji harimo hano tuba twikoreye nkatwe baba umuntu akayinjiramo n'umenya kugira indi yagiremo n'ubwo washyiramo pasiwadi ugasanga iyo pasiwadi cyo ukora umuntu ayinjiramo pasiwadi yinjiye
babuze kwinjira mu nako sanabwe ni telefone yanjye bakinze ndura sim card sibyo gusa kutandikisha nyine ngo bikunde nanjye akarongo kanyanya ngo bakarongoyemo mugani wabo none mufutuhe mutekano w'abari abana benera mu ishatu ndabaza guverinoma nkabaza mufutuhe mutekano w'impunzi zera zibatiriki ndabakangukiye ndabahaguruke guverinoma guverinoma nyamuna kubera iki mwemera kwitera icyuma kunda banyina ntabwirwa kubera iki mwemera kwitera icyuma kunda ye Uganda yizi nabaye Uganda imyaka myinshi namutayizanye ndayizi nzi ubugome bwawo ushobora gukorerwa impunzi kandi mara biturutse kuri mwebwe nzi ukuntu ushobora gukorera impunzi nabi hariya abo banyeshuri banyanditseho mu Rwanda ngo mba ngo banyanditse gute na mukanye kuno babimpaye hano arabibonye kora kure nayo n'ubyerewe n'abateje hano arabibonye ngo bimara topista bari ku munyo kugira Leta Zunze Ubumwe za Amerika i Washington ngo abamukira ntibamba mu iki mama sinzi ibyo banyanditse ko bandi simba muri guverinoma ariko ndayishyigikiye kuba nashyize kagame se kumujyana n'ikibazo gushyigikira kagame basi ndagahato ni iki se kundi ngiye kagame ndamushyigikira mu ndamushyigikira ndamushyigikira mu biki ni ukuvuga ngo ugena buriya ngo nanga igihugu na kagame ki nta nubwo mukunda nta nubwo ariko sinanga igihugu cyanjye ariko nanga kagame ndamwanga ndetse aranyama imusubiramo ibyo abyumve neza RPF na Kagame wenda byanga forever ndabyanga ye babimenye ariko simbyanga nkabo nanga imikorere yabo ntabwo inejeje ntabwo imeshe suko umuntu akwiye gutunga abantu nkatunga inyamaswa izi mbwa zitwa RPF zabaga mu Buganda hari kandi ntabwo hari kure y'u Rwanda zabaga Tanzania zatu muri hariya kandi ubu benshi batemberaga no mu muryango wacu n'ubu biracyari ntabwo twavuye mu Rwanda ngo tujye kubashyira mu tebe bari naho ubwo bazaga mu Rwanda tukabakira bakarara iwacu tukabagaburira bakarya bakaryama bakajya kurangura za korondo za Kigali bakangira bagasubira mu mahanga ntabagiriye nabi ariko twebwe reba baragushakisha n'igihugu urimo bakakivuga tuba dushaka iki twabakoreye iki baragushimutije bakugereka ibyo bintu mbere nyeze bamukatiye simbizi ubusanzwe bashaka kumukatira baramukatiye se yabagize ati iyo ni imikorere genere se seme mu Rwanda nta kindi gituma nanga guverinoma y'u Rwanda na Kagame wayo dupfa nta kindi ubuse ni abagande baranga ntabwo turabona Museveni yohereza ahantu kubaze aba ariho umugabo witwa hano uriya Washington bamwita bari Azarias ni reverenda araza akakora ino aha ngaha kugira akajya mu Bugande kandi nyantutsi y'iwacu nyine bamwe twita bavanaho ariko rero yagira mu Bugande akajya mu musengero akidagadura kujya kwisubira inanga ntabwo ndana Museveni yafashe umwanya ngo aje aze kumubwira ngo aze kumutesha umutwaro ntajya ntabwo Museveni ashobora gukora igihe cy'amatora ya Bobi Wine Bobi Wine abana bahungishijwe hano ntabwo Museveni yajya abanga umugiye gufata na Bobi Wine mu batsinde muri Amerika ntabwo yari yigeze abikora aho ni uharaniye Kagame ubugome bwe n'indani n'iye n'ubukuryi bwe
yumva ko umuvuze wese naba agomba gupfa ntabwo ari byo zero umuntu ashobora kuvuga nabi akanagira ngo wenda ibyo yumva wakumva ari atari byo ugahita ubikosora ntabwo ngombwa ngo ujye kumuhiga iyo ari hose ujye kumwicirayo ibyo rero mu binyamwana nawe mwarayimukoze ku rugo rwanyu ngo kamizi yageze atamubwiye sibyo yavuze mutamwirukana mbese mwakoze neza mu by'ukuri mwaba udashobora kwemerera kamizi mukemera amakanzu mubi n'indi muzima n'indi aho kwakira amakanzu ku izina ry'imana ishobora byose n'abana na kamizi amakanzu ni akacece ni akagegera ni akajurana kariba karanabeshya kandi no kubeshya umuntu akamwicisha nibandi kamisi yari ibindi gikora cyo kwanga ibidepiki iyo idepiki yamuramu we mbaga hejuru akwaka nkaho isimbuze gusa ni igikuri ibyo mu muryango cyo ntacyo bimbwiye ibyo umuryango ibyo kwa mushiki we ibyo bihari mbese nyine twayimuhera bityo bari bubonaga ko ari kwiyongera nawe arayitwara nyirira mutabara ntende ngo nawe nabe umugabo kera ntazayibishyura reka umuntu ashobora kwiba bitewe n'imbaraga akavuga ati ndagira abana bimengeze aha nimara kugera ngo arangira umufasha urangira nanjye ngende mfashe umuryango wanjye ibyo nabyo birashoboka igihe ntacyo bimbwiye kubera igihe pfite inyungu sikuri se y'umuryango wabo se ntabwo yagiye kwiba hanze iyo ngiyo nagera nabanze rwose ngende ngeze mbigeraho biriya bintu ibyabo n'iby'imiryango bizashirira mu muryango n'ubundi ariko ngende ku cyo cy'umuntu w'umusogosi nk'amakanzu mumushyira mute kuko muri gurupe za guverinoma mana yanjye amakanzu ni umusogosi simbibabwiye uyu munsi mwandike aya matariki n'aya masaha mbivugiyeho dore iwacu ni saa cyenda na 23 za nijoro ni ukuvuga nyine bugiye gucya ariko mu byandika nimubona batabakozemo muzangaye muzanyitimwe ndabibabwiye nta kibi cyaturuka hakurya ngo ntibahishe nk'abantu b'imana mwe kandi naramaze kukimenya ubwo nari nambaye umugambanyi nkabo kandi sinifuza umunyarwanda n'uyu n'umwe wongera kubabara keka ibyo ntamenye ibyo nzamenye nkabibabwira ibyo ntazi nyine ntabwo mbizi kuko ntabwo namenya byose ntabwo ndi imvura kugira ngo nawe ni mwitegwe hose ariko muti impunzi kerekana namwe muri abasogosi nkabo ibyo nibyo napfa kubyemera ariko ko mukaba murwanirira impunzi no kuzicyura ngo guverinoma ya Paul Ndahimana mwindi muntu utaba amakanzu n'ibimukomokaho byose n'inshuti ze nazo munazo muzizire mwindi muntu witwa Frank Mugisha n'ibimukomokaho byose n'inshuti ze muzizire atari ibyo baramara y'impunzi kandi mukimara kubura amaboko y'impunzi nizo dore musigaye mu gihugu bashize nubwo baramarishiriza muri Congo hariya murabizi neza imbaraga dufite ubu ngubu ni uko dufite impunzi hano hanze umunsi ze zadushizeho tukabura uru rubyiruko tukabura abasore b'imigenda tukabura abagabo b'ibikwerere tukabura abagore b'ibikwerere muzamenye ngo namwe ntabwo urimo ntabwo izaba gihari muzamuguye dawe nimwe tugahita tubireka Kagame uyobora u Rwanda n'umurambo w'ubutuyobore imyaka foreva ntazi iyo ari yo murakoze cyane.